Nimugire amahoro ntore z'Imana, bana b'Umusumbabyose, mbifurije ikaze mu mutima wanjye kuko mbasanganije urugwiro, ibyishimo bikomeye nkomeje kubagabira kandi kubahundagazaho, ko nkomeje kwifatikanya namwe mu rugendo no mu myiteguro ikomeye kandi irimbanyije. Erega ni igihe cyo guha umwanya ijuru kugira ngo ryikorere kandi rigire icyo ryubaka mu buzima bwa buri wese, kuko buri kiremwa muntu ava akagera wahanzwe n'Uhoraho, ntashobora gusumbya Imana yamuremye ububasha n'ubushobozi, nubwo bamwe bizera ko hari imbaraga bafite cyangwa se bakaba bumva ko bashobora gusumbya Imana ububasha n'ubushobozi, ariko ni ukwishuka no kwibeshya cyane, kuko ububasha n'icyubahiro ari iby'Uhoraho Imana Umubyeyi Umuremyi wa byose, ibihe byose muri mwe, kandi udahwema kubiyereka no kubigaragariza, akaba akomeje kubaka imbaraga ze n'ububasha bwe mu buzima bwanyu uko yabigennye kandi yabiteguye, kuko afite umugambi umwe wo kurokora no gukiza ikiremwamuntu, kumukura mu kajagari k'amatiku y'umwanzi akomeje kwihembera no kwihendahenda mu bantu, kuko igihe cyegereje kandi kiri bugufi kugira ngo Uhoraho Imana yiheshe ikuzo mu biremwa yiremeye, nubwo bamwe bamwemera abandi ntibamwemere, ariko Uhoraho Imana aje kwemeza buri kiremwamuntu uwo ari we wese uri mu isi kugira ngo buri wese akuze Imana imwe rukumbi, Imana ya Aburahamu, Imana ya Izaki na Yakobo, Imana ifite ububasha n'ubushobozi kuko ari yo ikwiye gusengwa no gusingizwa. Igihe rero cyo kurangiza byose ndetse cyo kugeza ku ndunduro byose kikaba kiri bugufi kandi cyegereje kugira ngo uwahanze isi n'ijuru yigaragaze mu bikorwa yagennye kandi yateguye, kugira ngo ahagarike akavuyo n'akaduruvayo kari mu bantu ku isi, imyiryane, intambara n'amatiku bikomeje kwiyongera hirya no hino, ikibi gikomeje gucucumba mu mitima, nta wundi uzarangiza izo mpaka n'impagarara n'Uhoraho. Icyo musabwa bemera ni ugupfukama mugasenga mugatakambira Imana, kugira ngo Uhoraho Imana azabagereho muri maso kandi muri aho mugomba kuba, dore ko benshi bari mu kavuyo n'akajagari k'umwanzi bakibwira ko bari kumwe n'Imana, babitewe n'ubwikunde cyangwa se ubwiyemezi imitima, ko bamwe batabasha kwibona no guca bugufi mu mitima yabo ngo babashe kureba aho bahagaze n'uko bari. Igihe rero cyo kwisubiraho kandi guca bugufi no kwitonda kugira ngo buri wese yitandukanye n'ububi bw'umwanzi, kandi buri wese aharanire isuku ye ya roho mu mutima we, kandi aharanire kwibwiza ukuri, kuko igihe kigeze kugira ngo Uhoraho Imana yungurure kandi ashungushure, agosore kandi agurutse ibishunga, maze imbuto nzima igaragare, ko ari igihe cyo gushyira hanze ku mugaragaro ibibi biri muri buri wese bikajya ahabona. Erega twageze mu gika gikomeye cyo gutwikura no gushyira ku mugaragaro, kuko ntawe uzihishanya ikibi ngo bikunde, nubwo ashobora kubona ntawe umubona, ariko abamubona bazamubona, kandi ikibi kizamutanga imbere, ko nta kwimunyamunya cyangwa kwiyumanganya kuzahaba, ko buri wese igihe kigeze kugira ngo ibikorwa bye bijye ahabona ku mugaragaro. Mwisubireho bantu b'iki gihe, kandi ntore z'Imana umenye icy'ingenzi, muzirikane iryo mwabwiwe kandi mwatangarijwe n'ijuru kuva kera, kandi muzirikane ibyo mwatojwe kuva kera, muzirikane buri kimwe cyose mwahawe kandi mwatumiwemo, kugira ngo mugisigasire kandi mukirinde mugicungire umutekano. Dore nanjye mporana namwe ku rugamba mbarinda kandi mbacungira umutekano, kugira ngo umurimo w'Imana wogere kandi ujye mbere, kuko ari igihe cyo kubabungabunga kandi kubarinda no kubacungira umutekano mu buryo bwuzuye. Ntabwo mbatererana, ntabwo njya kure yanyu, niyo mpamvu mbashishikaza kandi mbakomeza kugira ngo mukomere kandi mujye mbere mu iterambere rya roho zanyu, kugira ngo mumenye icyo Uhoraho Imana abifuzaho kandi abashaka hari icyo mushyira imbere. Murakunzwe kandi murashyigikiwe, murarinzwe, mucungiwe umutekano n'ijuru. Nimukomere rero kandi mukataze umurimo mwahamagariwe kandi mwatorewe, mwatoranyirijwe, ko atari igihe cyo kurerega ijuru, ahubwo ari igihe cyo gukanguka no gukomera, kugira ngo icyo mwahamagariwe, mwatorewe, mwatoranyirijwe kijye mbere. Nimukomere rero kandi muzirwe, muberwe no kwakira n'ibyiza mugabirwa na Nyir'ibiremwa, kuko ari kumwe namwe kandi hakaba bakomeje mu rukundo rwe. Utabahana kandi utajya abatererana, nimwakire ibyishimo bye bibateze imbere kandi bikomeze kugurumana. Mu mitima yanyu muhorane inyota y'ibyiza by'Ijuru kandi muhorane inyota yo kumugana no kumusanga, kumukorera nta buryarya kandi mutiganda, erega mwagabiwe byinshi kandi mwahawe byinshi, nimukomere rero kandi mubikomeze mubyakire kuko iki gihe ari igihe cyo gusigasira umuhamagaro wa buri wese kandi ari igihe cyo gukomera no gukomeza gukataza mu cyiza mwatorewe mwatoranyirijwe, nanjye rero mbakomejemo imbaraga zikomeye kugira ngo nkomeze gusakaza ikibatsi cy'urukundo mu mitima yanyu, muhore munogeye Imana n'abantu kandi muhore murangwa n'imico myiza ibereye intore n'intumwa z'Ijuru, nimukomere rero kandi mwishime munezerwe mu bihe nk'ibi, muhore iteka mushishikariye umurimo w'Imana kandi muhore iteka muri maso musenga, mutakamba ubutarambirwa kuko uwabatumiye mu murimo no mu muzabibu we ari hafi, yiteguye kubagaragariza imirimo ye ndetse no gukorana namwe ibikorwa bikomeye kandi bihambaye. Erega benshi bazatungurwa kandi bazakangaranywa n'ibikorwa by'Imana Data, ko benshi batumva icyo Uhoraho Imana avuze mu buzima bwabo, bakaba bakomeje gukerensa ndetse no kutazirikana urukundo bakunzwe n'Ijuru, ko imyifato n'imitekerereze ya bamwe ikomeza kubadindiza kubaheza hasi, bakirengagiza uwabaremye kandi uwabakunze. Ni igihe rero cyo kuzirikana ubuntu buhebuje ikiremwamuntu yagiriwe kandi imbaraga n'ububasha bukomeye buri wese akomeje gusakazwaho kandi gusenderezwamo kugira ngo icyo mwagabiwe kandi mwahawe mukomeze kukizirikana kandi mukomeze kucyitaho uko bwije n'uko bukeye. Iki gihe rero ni igihe gikomeye kandi kidasanzwe buri wese uri mu isi yakagombye kureba agasobanukirwa icyo Uhoraho Imana amwifuzaho amushakaho kuko hari incamarenga nyinshi ziri kugenda zigaragarira buri kiremwamuntu kugira ngo zimubere inyigisho kandi zimubere isomo kugira ngo buri wese abashe kuzirikana ko hari Uhoraho Imana uri hejuru y'ibirenze ibyo mwene muntu atekereza kuko ububasha bw'Imana Data bwisumbuye kure ibitekerezo bya muntu n'imikorere ya muntu. Nkomeje rero kubashyigikira mu rukundo rukomeye mu kumurikira intambwe zanyu mu kubateza imbere kugira ngo mumenye ubuntu buhebuje bw'Uhoraho Imana umurengezi we byose muri mwe kandi ubatera inyota kandi akabatera ubutwari mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Nimukomere rero kandi mwishime munezerwe kuko muri ku rugamba, mukaba rero mukomeje kugubwa neza kubw'integuro n'amateka y'ibikorwa Ijuru rikomeje gukora mu buzima bwanyu. Erega abo Uhoraho Imana yahaye umugisha we kandi akabasobanurira byose, mukomeje guhabwa imbaraga kandi gushyigikirwa mu bubasha bubategura kandi bubageza ku cyiza mwaharaniye kandi mwagokiye kuva kera na kare. Niyo mpamvu dutewe ibyishimo n'ishema n'Ijuru aho Uhoraho Imana agejeje akora mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Mukomere rero kandi mukomeze mujye mbere muri urwo rugero rwiza Ijuru ridahwema kububakaho nk'imbaraga zibakomeza kugira ngo namwe mube intangarugero mu bikorwa by'ubuzima bwanyu bwa buri munsi, ko hari byinshi mwagabiwe kandi mwafunguriwe ku buntu nta kiguzi. Mukomere rero kandi mwishime munezerwe kuko icyo mwagabiwe n'Imana Data ntawe ushobora kukibanyaga cyangwa kukibambura. Mukomere kandi mufate mukomeze igeno ryanyu kuko Uhoraho Imana ari bugufi kwigaragaza kandi kubagaragariza integuro y'ibikorwa bidasanzwe, aho buri kiremwamuntu wese azabona ubuntu buhebuje bw'Imana kandi akabona ibikorwa bitandukanye n'ibyo mwene muntu we yibwira. Erega Imana ikora nk'Imana kandi imikorere yayo inyuranye kure n'imikorere ya mwene muntu. Niyo mpamvu rero iki gihe ari igihe cyo kwitegura ku gato n'akanini kugira ngo buri wese Uhoraho Imana azamusange akeye kandi atunganye. Muharanire rero ukuri n'ubutungane bya ku mitima, guhora iteka muzirikana urukundo mukunzwe n'Ijuru kandi guhora iteka mwirekuriye mu biganza by'uwabaremye kandi uwabahanze. Ndabakunda kandi ndabashyigikiye. Mu rukundo rukomeye ko nkomeje kubuganiza muri mwebwe ububasha bw'ikibatsi gitagatifu, kugira ngo muhore mugurumana urwo rukundo mu mitima yanyu, maze ibyiza mwagabiwe n'Uhoraho Imana Umuremyi wa byose bikomeze bisendere kandi bisakare mu buzima bwanyu. Ndabakunda kandi mbifurije ibihe byiza byo gukomera no gukomeza kuba maso, mwakira ibyiza mugabirwa n'Ijuru, ko Uhoraho Imana ari kumwe namwe kandi akaba akomeje imbaraga zanyu kugira ngo abarinde kudandabirana no gusubira inyuma. Mbifurije umunsi mwiza, gukomera no gukomeza kuba intwari mu buzima bwanyu bwa buri munsi, mwirekurira mu biganza by'uwabaremye kandi uwabahanze, udahwema kubiyereka kandi udahwema gukorana namwe imirimo n'ibitangaza. Erega murakunzwe kuko umwuka muhumeka ari wo ubagabira ibyiza mugeraho, ntimushobora kubigeraho mutabihawe nawe, kandi ubuzima bwanyu bwa buri munsi bukaba bufite mu biganza mu kubarinda no kubacungira umutekano. Mugire amahoro y'Uhoraho, bana b'Umusumbabyose, biremwa by'Uhoraho, mukomere mukataze mu cyiza, turi kumwe ndabakunda, ndi Mutagatifu Yozefu, amahoro amahoro.